na Bugesera mwaranganyije yabaye draw akuri ubu ngo bibanga rya bayiriya rya tumwe na mukina mugatwa na aya manota 3 yo no munsi twaje turi aggressive tugomba gutsinda urukipe nkuru itakaza rimwe ariko nako takaza kabiri twaje twabizize mu mutwe ko tugomba gutsinda byanga bikunze ibyo byabaye rero uruwo mukinyi ariko wanareba mu kibuga ati byibuza ikipe yagoranye hangaha mukura yabagoye he mukurana yashishaka kudefanda yashishaka inota rimwe urumva kugira ngo tuyatake tuyisange wabo n'ibyo byagoranye ariko byaje kurangira twitsinze ubutumwa ku bafana na match ikurikira n'icyumva bavuga abafana baza ari benshi bo gucika intege match ziracyara ari nyinshi bagomba kuza bakatuba hafi nakabuza tuzajya twa iki gikombe bose mushimire cyane ya murakoze Thank you.